Ladies and gentlemen, we came here before you. These gentlemen and these ladies here are the winners or are the best among the best who participated today. A round of applause once again for the winners from Kenya, Uganda, and Rwanda. Ishakarye ko baba mama wife so kuda kuki kuwe cyane n'abusanzwe kongo musoro cyane gusanye n'isi
love you. Kuta kusubu kana this is kubyanga pe no kuta mafaranga nano kuzongera kuma he. Niye mere gute mu mfuka mfite mbone mbasa nire bagukuba umutsi nari bunarye. Bone ko ba eh bagukinda je ye. Ukene bugombe hura cyo. Hanyuma zo cyawe. Ni fina no cyo bazanyirye hano ye eh. Nakuze numva lafu ne fokosi anything. Bura na fone ngura nguhe wije se nifi mujanye n'igisenyi wa mutize muri kere. Mabo mabe urabize ndagukunda pe. Ariko bikene ka Kigali mugeza hano pe. And of course we thank the One Vision as well as RCB. Yeah.
ukaka. Ubashisha umva ukaka, ukaka. Komeza usenge wambaza.